Inshuti n'abavandimwe mudukurikiye kwishimo info ndabasuje amahoro y'Imana abane namwe. Muri kumwe n'uwitonze Françoise tugiye kuganira ku cyatsi cyitwa umwenya. Iyo bavuze umwenya wowe wumva iki? Iyo bavuze umwenya abantu benshi bahita bumva inkorora y'abana abandi bagahita batekereza ikirungo cyo mu cyayi. Nyamara ibyiza by'umwenya ntibigarukiraho gusa. Kuko umwenya ufite akamaro kenshi ku buzima bwacu. Turebere hamwe gake mu kamaro gatandukanye umwenya ufitiye umubiri wacu. Mvuze gake rero kubera ko nabakusanyirije bike muri byinshi umwenya umariye ubuzima bwacu. Mu mwenya dusangamo kalori. Kalori ni igipimo cy'imbaraga umuntu akura mu byo kurya no mu byo kunywa yafashe. Ni ukuvuga ngo iyo unyweye ikirahure cy'umwenya uba ugize amahirwe yo kunguka izo mbaraga umubiri wacu ukeneye. Mu mwenya kandi dusangamo proteyine. Proteyine bivuze ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Proteyine ni molekile zigira uruhare runini mu mubiri, zikora imirimo myinshi mu turemangingo kandi zisabwa ku miterere, imikorere no kugenzura ingirangingo z'umubiri. Ubwo iyo unyweye umwenya nanone ubugize amahirwe yo kunguka izo proteine. Mu mwenya nanone dusangamo icyo bita potasiyumu. Iyo bavuze potasiyumu ukwiriye kumva ko ari umunyungugu w'ingenzi ku mubiri ugira uruhare mu mikorere myiza y'imyakura, gukomeza imikaya no gutuma umutima ukora neza. Nanone mu mwenya dusangamo vitamine A na K. Vitamine A igira uruhare mu gutunganya no gutuma uturemangingo two mu mubiri imbere tugira ubuzima bwiza, naho vitamine K ituma umuntu agira umutima muzima, ituma amaraso abasha kuvura iyo habayeho gukomereka, ituma amagufa akomera ndetse ikayongerera ireme n'ibindi. Ikiyiko cy'ifu y'umwenya habamo mikrogramme 36. Mikrogramme imwe ingana na grama imwe ugabanyije miliyoni. Abahanga mu mibare ubwo mwabyumvise ko mikrogramme imwe ingana na gace kamwe mu duce miliyoni tugize igarama. Abahanga mu bijyanye no gukora imiti bagaragaza ko umwenya ari ikimera gitangaje kandi cy'ingenzi cyane bajya bifashisha mu gukora imiti ivura indwara zitandukanye. Umwenya ugira umumaro wose uko wakabaye. Ni ukuvuga ngo guhera ku ndabyo cyangwa se ku mababi kugeza hasi ku mizi umwenya ufitiye akamaro umubiri wacu. Umwenya akenshi na kenshi ukunda kwimeza, keretse ko mu byaro usanga abakecuru barawuteye mu mago kuko baba bazi akamaro kawo. Turebere hamwe zimwe mu ndwara umwenya uvura. Umwenya ukoreshwa mu kuvura abana n'abantu bakuru inkorora n'ibicurane. Inkorora n'ibicurane ni indwara zikunda kuzahaza yaba abana yaba abantu bakuru, zirabazengereza kandi zikunda kuza kenshi na kenshi. Bibaye byiza waba warateye umwenya mu rugo ukajya uwifashisha. Umwenya ufasha mu igogora. Nuvuga ngo hari abantu barya nk'ibyo kurya batamenyereye cyangwa se bakaba bariye byinshi bikaza kubatera ikibazo cyo kubatumbiramo, nyuma bikagira ingaruka zitari nziza haba kuri bo ndetse no kuri bagenzi babo bari kumwe. Iyo ukoresheje umwenya icyo kibazo uragikemura. Umwenya nanone uvura umutwe cyane cyane uw'uruhande rumwe.
umutwe nawo ni indwara ibabaza cyane kuko murabizi ko umutwe ari urugingo rukomeye ku mubiri w'umuntu bivuga ngo iyo urwaye umutwe nta mahoro birumvikana bya byiza rero ukoresheje umwenya kugira ngo ukuvure uwo mutwe umwenya wongera ingufu mu gutera akabariro ku bagabo kimwe no ku bagore wongera uruba cyangwa se ubushake bwo gutera akabariro ukangura ubwonko umwenya nanone wica mikrobe umwenya ubuza ikura ndetse n'ikwirakwira rya za mikrobe harimo vibrio cholera and listeria izo ni mikrobe zituruka mu byo twariye cyangwa se twanyweye bidasukuye ku buzima bw'umutima naho umwenya urahagera kuko umwenya ukungahaye kuri potassium ngira ngo potassium murayibuka bituma uba mwiza ku bafite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso ahangaha birumvikana cyane kuko muri iminsi ya none usanga abantu benshi bafite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso rero nababoneye umuti mu gukoresha umwenya umwenya nanone ufasha gusinzira neza mu mwenya habonekamo magnesium uyu ukaba umunyu ngugu w'ingenzi ufasha amaraso gutembera neza no guhangana n'ibyakubuza gusinzira abantu bagera mu buriri bakabura ibitotsi akabashobora kumara nk'amasane cyangwa se bukarinda bucya atarabona ibitotsi bya byiza ubanje gukoresha umwenya ukabona kujya kuryama ushobora kubura ibitotsi umwenya nanone wongera ingufu n'ubudahangarwa muri wo harimo ibisohora uburozi n'imyanda mu mubiri ibyo bigatuma iyo umubiri wawe nta burozi burimo nta myanda irimo bituma ugira ubudahangarwa nanone umwenya ufasha kurwanya kanseri ubushakashatsi bugaragaza ko ufasha mu kwica tumwe mu turemangingo twa kanseri ni ukuvuga ngo mu buryo bwo kwikingira dukwiriye kunywa umwenya cyane ko nta n'icyo utwaye kuba wawunywa utarwaye mu buryo bwo kwirinda kanseri ni mwiza ku ruhu cyane cyane ku bagore no ku bakobwa gusa nayo mu maso ni ibintu bitubangamira ni ukuvuga ngo kugira ibiheri kuzana iminkanyari ni ibintu bitubangamira bikadutesha umutwe nababoneye igisubizo gukoresha umwenya bifasha mu guhangana n'ibiheri byo mu maso kurwanya iminkanyari no kurinda uruhu gusaza vuba rugahorana itoto umwenya urinda kurwara malariya ushobora kwibaza uti se umwenya warinda ute umuntu kurwara malariya iyo umwenya utewe hafi y'urugo impumuro yawo yica imibu ikunze gutera malariya ariyo anophere femelle ndetse n'utundi dukoko tubasha gutera umuntu indwara umwenya urinda ukanavura kuruka n'isesemi ahangaha cyane cyane ndabwira abantu bakunda gukora ingendo baba bakinjira mu modoka imodoka yahaguruka bagatangira bagakenera kuruka bakagira isesemi bakabura amahoro ugasanga kugera iyo bajya bibaye ikibazo gikomeye rimwe na rimwe bakagerayo banarwaye inama nabagira ni ukoresha umwenya byaba byiza ugiye unywa nk'igikombe cy'umwenya mbere y'uko utega imodoka cyangwa se ukaba wawushyira mu icupa ukagenda usomaho ibyo bizakurinda kugira ibibazo bya hato na hato mu ngendo ukora kuwunywa birinda umwijima kwangirika kuko ufasha gusohora imyanda mu mubiri ni umuti mwiza w'igifu kirimo ibisebe igifu nanone ujya usanga ari nk'indwara rusange ujya usanga porusa nyinshi z'abantu barwaye igifu byaba byiza ukoresheje umwenya kuko ushobora kugukiza icyo gifu ikindi undi mumaro w'umwenya uhumuza icyayi hari abantu bateka icyayi bakaba bashyiramo tangawizi bagashyiramo ibindi birungo byose
ugasanga birengagije umwenya. Umwenya ni ikirungo gikomeye cyo mu cyayi gituma icyayi gihumura neza kandi kikaryoha. Tumaze kubona zimwe mu ndwara umwenya uvura, tugiye kurebera hamwe uburyo uwo mwenya ukoreshwa. Uburyo bwa mbere, fata amababi y'umwenya uyasukure ukoresheje amazi meza, bibaye byiza yabatetse. Numara kubisukura ubihekenye umira amazi ucire ibikatsi. Hari abantu benshi batinya kurya ibyatsi businzi ukumva ntabwo ari uburyo bukunogeye. Hari ubundi buryo ushobora gukoresha. Mu buryo bwa kabiri, ufata miligarama 20 z'udutwe n'ibibabi by'umwenya ugashyira muri litiro y'amazi ukabicanira ukajya unywa ibirahure 4 ku munsi. Ku barwayi b'igifu bo ntabwo bakoresha amababi gusa, ahubwo bafata amababi, bagafata imbuto, bagafata n'imizi, byose akaba ari byo bakoresha, bo bakanywa uwo mutobe 2 ku munsi basuka mu gikombe. Ubwo ni ukuvuga ngo bakoresha ibikombe 2 ku munsi, igikombe mu gitondo, igikombe nimugoroba. Ushobora nanone kuwuteka mu cyayi nk'uko byavuzwe haruguru. Icyitonderwa: iyo ukoresheje amababi menshi bituma birura, bigatuma utumva n'impumuro. Koresha ibabi bito by'umwenya bitari byinshi cyane. Aha ngaha nini ndavuga ku bantu bari guteka icyayi. Dukeneye icyayi kiryoshye, ntabwo dukeneye icyayi kirura. Byaba byiza ukoresheje amababi make kugira ngo icyayi cyacu kibashe gusigarana impumuro. Umwenya ugira icyo ukora mu kuvura kw'amaraso. Ni ukuvuga ngo niba ufite gahunda yo kubagwa, ugomba kuhagarika kuwukoresha mu byumweru 2 mbere y'uko iyo randevu yawe igera, cyangwa se mbere y'uko uwo munsi wo kubagwa ugera. Ikindi kandi, si byiza kuwukoresha ari mwinshi utwite. Bishobora kugiraho ingaruka cyangwa se bikagira ingaruka ku mwana utwite. Birabujijwe rero. Ikindi, birabujijwe kuwuha umwana muto utararya, kuko bifatwa nko kumugaburira mbere y'igihe, kandi ntabwo ari byiza kugaburira umwana mbere y'igihe. Ikindi cyitonderwa: umugore wonsa ntiyemerewe kunywa mwinshi. Ni ukuvuga ngo abagore bonsa munywe mu rugero. Ikiganiro cyacu naha kirangiriye. Kora subscribe kugira ngo ubashe kubona ibiganiro byacu mu ba mbere. Ukore share kugira ngo ubashe kubisangiza abandi. Wandike comment niba hari inama cyangwa igitekerezo wifuza kutugezaho. Mwakoze cyane, murakarama.